nziza nshuti zacu bakunzi ba Ganza TV. Mbere ya byose tubanje kubashimira tubahaye n'ikaze kuri TV yacu. Mu by'ukuri turabasaba yuko mwadukurikirana tugiye kuzaza tubategurira ibintu byiza cyane bisekeje amafilimi amakomedi tuzaza tubakorera ibintu byiza cyane kuburyo bizaza bibashimisha. Inkunga yanyu tubasaba rero ni iyi. Turasaba inkunga yuko mugomba kudukorera share mukadukora, sub mukadukora, comment buri kimwe cyose mukadufasha kabisa. Niyo nkunga yanyu ikomeye natwe tuzaba ibyo mwifuza byose. Dukurikirane kuri Ganza TV. Ibanita de bande uransanga kuri Ganza TV. N'umuntu wese wari warambuze waba uri hanze waba uri mu Rwanda nujya kuri Ganza TV byaba saa sita z'ijoro byaba mu gitondo uransanga kuri Ganza TV. Dukorere share and sub link buri kimwe cyose na comment murakoze cyane. Ndishimana nitwa Vie nkaba nkorera kuri Ganza TV nagira ngo mujye muza murebe ibyiza twabateguriye kandi nizeye yuko muzishimisha muzabanezeza kandi tuzaba tubakorera ibintu banezeza kandi bikwiye. Ni karibu rero kuri Ganza TV kandi mujye mukora swap mutubereke ibintu byiza twabateguriye kandi zaya bicaho neza ntumugire ikibazo turi kumwe. Alo? Amakuru? Ko nanjye ari neza ra? Sha nageze i Kigali mana we haba mataje haba ibiki haba umunani amatara ku muhanda turacaye naguze na kuhatacha. Ngoraga iki? Uzi ikintu cyo ngoraga? Sha mana we umbaze wowe ugende hajya nawe se ufite atachi? Eee twabaye abasirimu twese ujya kuri YouTube Ganza TV uzajya urambona uraseka we hari videwo zishimishije kandi nyiza nyiza nyiza. Eee ni muri kamera wananye mfite ibyishimo runaka bya mpinduye bya mpinduye ubu ngubu njyewe banyita Gasiraje ngaba ndurukiyo. Noneho kugira umenye neza genda kuri YouTube ujye kuri TV Ganza TV uzasanga films yo nginagamo nginagamo n'abandi bose baraza bisi n'uburyohe kuri Ganza TV. Kurikira ciao ciao ubu ngubu ibintu n'uburyohe n'uburyohe kuri Ganza TV. Ndugu wapenzi tunawahitaji katika hii TV Ganza TV na mimi nimo ndani tunashughulikana na watu wengi katika hii Ganza TV. Naona mimi mchezo wangu mnajua napenda kucheza kula mchezo wa mayai, tunacheza masenete, mafilmi, vitu ambako ni safi sana katika jumla kabisa wa ndugu mjeni katika hii Ganza TV. Tunawaomba kuwa mnatizama hii Ganza TV kila muda mwingi sana. Mnaona ninaanza kula ili yai ni yai libichi. What the fuck? Baada ya hapo naona hakuna tatizo. Ganza TV tuko tayari kabisa.